ariko data wa twese haleluya abasha kujya imbere yacu akaringaniza imisozi ku distance elebo ela zakujya imbere ahataringaniye mparinganize izintambara zaringaniza indwara zaringaniza amadeni zaringaniza ubushomeri zaringaniza uburwayi haleluya shimwe yaravuze ngo nzaringaniza Imana iringanize igera mu byawe iringanize igera mu rugamba warurimo iringanize igera mu ntambara warurimo iringanize Imana ishimwe igera mu bugumba Imana iringanize haleluya amen fala icyo ijambo ryarambwiye ngo igihe wazengurukiye umusozi haraba ngo kirahagise akira gucamika icyama Imana ikakumera gucamika muri aya masengesho muri iri jambo Imana iguhe gucamika inzemo Imana ikumere gucamika niyo mpamvu yabwiye kuri ngo nkugimbe igihe cyose barayishaka mu mpande ntibayibone ariko Uwiteka ari imbere ntago ari inyuma yego Mugabo yakubwira ngo ndi kumwe nawe mu gitondo agashaka uwundi mugore ariko Imana niyo yonyine ivuga ngo ndi kumwe nawe kandi Imana ishimwe cyane Imana ihimbazwe hanyuma aravuga ngo nzakujya imbere ncukumbura ibyari bikujya imbere nkurengere nzakujya imbere nkukure mu rupfu nzakujya imbere nkurinde impanuka nzakujya imbere haleluya nzakujya imbere distance eneba nevo yasi kumwami Imana santabana nicyo gituma ntamwara mu maso yanjye hakomera nk'urutare shimwe umura kuba waravuganye n'Imana izagutabara umura kuba warasenze Imana izakurengera umura kuba waravuganye nayo ikagusezeranya n'Imana itabesha n'Imana isezeranye gasohoza gutabare mama warutinze mu rugamba ariko Imana igutabara warutinze mu ntambara ariko Imana igutabara kubera ko ijambo rivuga ngo kuko mwami Imana asantabara nicyo gituma ntamwara ntago twamwara kuko Imana yavuganye nawe haleluya amen humura wikibaza ngo ibi biragenda bite wikibaza ngo izi ntambara ukurangasha imbere wavuze ngo nzakujya imbere ni uje kugutabara ni uje kukurengera ni uje kwishura ideni ni uje kugukura aho ngaho abantu bagushize haleluya uyu nguyu ni ugarutse Imana ishimwe uyu mwavuganye ni uje kugurura amarembo Imana ishimwe Imana ikungira imbere yakugiye imbere ntago wishwa n'umwuma yakugiye imbere irakugaburira yakugiye imbere irakwambika yakugiye imbere iguha yakugiye imbere ikurinda indwara yakugiye imbere gukiza kanseri yakugiye imbere diabete irahagarara yakugiye imbere haleluya iribwiriza ntago bisaba ko abantu bakubwiriza Imana ishimwe amen haleluya amen hanyuma rata Imana ikungira imbere Imana ikungira imbere amen kandi ni kujya imbere bitari bisobanutse Yesu abisobanura haleluya izo wabonaga nk'imisozi Imana ibyitse mu izina rya Yesu amahoro y'Imana nabane namwe aho muherere ku mpera zese zitandukanye nibiwanyu ari mu gitondo mugire igitondo cyiza abaye ari nijoro mugire ijoro ryiza hanyuma rero twababwiye ko ibyacu ari akagaruka nyine nanone turagarutse kugira ngo twongere tuganire twungurane ibitekerezo hanyuma tuganire ku ijambo ry'Imana twungurane ibitekerezo muri by'uru rugendo uyu munsi twagarutse tuzanye n'umutumirwa usize amavuta y'Imana mu gitambaro kijya gusa n'umutuku mu ikanzu y'umutuku arasetse aramwenyuye nuko singe wahera hanyuma turagusuje mubyeyi kuba wemeye kutwitabira kuza kuri izi kamera zacu murakoze cyane nanjye ndabashimira pepera abantu bakurikiranye yego Yesu abaho umugisha n'abadukurikiranye ndabasura ubu rero ugiye gutambuka ku isi yose hanze mu migabane itandukanye amen bo tugira ngo duhe abantu ikaze nyine bari mu majyepfo majyaruguru masera bwaryo murengera bwaryo hanyuma bari hanze y'u Rwanda rwota amasimbi tubahaye ikaze kugira ngo tubane natwe mu ijambo ry'Imana utarakora subscribe yikoreshe ya like comment tujye tubana mu biganiro uko bikurikirana hanyuma mu bizeye reka tuguhakanya twibwire yego ndabasuhuje cyane amahoro y'Imana bane namwe amazina nitwa Byukusenge Angelique zina ry'umugisha ni mama Pasi musanzwe munkurikirana yego kuri TV yitwa umugore w'inkuba yego Yesu abamira umugisha amen hanyuma turagushimiye umugore w'inkuba amen banyarukire bagere bakore subscribe share like comment kandi hariho ijambo ry'Imana naho ryabahembura reka bafasha muri urugendo
hanyuma urakoze cyane. None tugize amahirwe ko ugarutse kuri izi kamera zacu nyine. None harya utuzaniye iki? Ni ubutumwa, ni ijambo ry'Imana? Nzanye ijambo ry'Imana kandi ijambo rigendana n'ubutumwa bw'Imana. Yego. Urakoze cyane. Hanyuma reka tugakanya udusengere kugira ngo twumve ijambo ry'Imana, utubwire icyo tuzaniye. Mana mu izina rya Yesu, Imana ikomeye, data wa twese mwiza, bagakinga kamakuba. Ijambo rirambwira ngo abakwiringiraga babaga mu mahoro, natwe tugufite nta wundi murengezi. Turasenze kugira ngo ubane natwe, Mwuka Wera amanukire mu mitima y'abantu badukurikiranye mu izina rya Yesu. Umungeri w'intama utaragirira ibihembo, gihe cyose witwa Imana rubasha. Turagushimiye kuri Imana irinda ndetse ukarinda ijambo ryawe n'uwo waribwiye. Nuhabwe icyubahiro. Urinzi yuzura Mwuka Wera. Raririmba ngo uzikurinda. Nukuri uzikurinda. Warinze ababyeyi, urinda abagabo, urinda abana batoya, urinda abakobwa, urinda abasore. Turagushimiye kutemeye ko tuba umuhigo w'abanzi. Himbazwa Yesu, himbazwa ko wera kandi ukiranuka muri byose. Niyo mpamvu dusenze ngo abadukurikiranye bari hafi na kure, bari hanze y'igihugu, bari mu bihugu bitandukanye, bose ubampera umugisha kuko Imana ishoboye byose mu izina rya Yesu. Amen. Tugwaye akanya ngaho tugeze ubutumwa bw'Imana watuzaniye. Tugwaye kaze. Yego. Tudatinze reka dusomane amagambo y'Imana ari mu gitabo cya Yesaya. Turasoma Yesaya ibice 45. Aravuze ngo ibi nibyo Uwiteka abwira Kuro uwo yimikishije amavuta. Yego. Ati niwe umfashe ukuboko kw'iburyo nkamuneshereza amahanga ari imbere ye, kandi nzakenyuruza abami kugira ngo nzakenyuruza abami kugira ngo mukingurire inzugi, kandi n'amarembo ntazugarirwa. Nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize. Nzamenagura inzugi z'imiringa. Nzaguha ubutunzi buri mu mwijima, ahantu hatagaragara. Imana itugirire neza. Amen. Dusomye amagambo y'Imana. Imana ishimye cyane. Aya magambo yarayo gukomeza inkingi z'umutima. Amen. Amen. Hari igihe Imana itubwira ubuhanuzi, hanyuma twebwe tukamera nk'ababukerenceje. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo ijambo riravuze ngo nzakujya imbere. Ntabwo Imana yigeze ikubwira ngo izakujya inyuma. Haleluya. Amen. Abantu barakwizeza bakakubwira ngo turi kumwe nawe. Mbese iyo uvuze ngo mfite umushinga barakubwira ngo tukuri inyuma. Iyo uvuze ngo mpagurutse muri iki kibazo barakubwira ngo tukuri inyuma. Ariko Uwiteka wenyine ni ubasha kukujya imbere wenyine. Amen. Amen. Mugabo washatse ntiyakujya imbere. Umugore washatse ntiyakujya imbere. Nyoko wakubyaye ntiyakujya imbere. Umuvandimwe ntiyakujya imbere. Iso wakubyaye ntiyakujya imbere. Ariko data wa twese, haleluya, abasha kujya imbere yacu akaringaniza imisozi. Bani tugirire neza. Kandi Imana yacu ihimbazwa. Yaravuze ngo nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize. Inzugi z'imiringa nzazicamo kabiri, ihindizo by'ibyuma nabyo nzabicamo kabiri. Haleluya. Imana ishimwe. Aravuga ngo nzaguha ubutunzi burahiherereye. Yego. Imana ishimwe. Ubutunzi Imana ivuga ni ubutunzi twebwe tutazi, tutarebesha amaso, ariko Imana irabuzi. Haleluya. Niyo mpamvu yabwiye Kuro ngo nzakujya imbere. Yego. Nzakudistance elebo ela. Nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize. Nzaringaniza intambara, nzaringaniza indwara, nzaringaniza amadeni, nzaringaniza ubushomeri, nzaringaniza uburwayi. Haleluya. Imana ishimwe. Yaravuze ngo nzaringaniza. Imana iringanize. Igera mu byawe iringanize. Igera mu rugamba wari urimo iringanize. Igera mu ntambara wari urimo iringanize. Haleluya. Imana ishimwe. Igera mu bugumba Imana iringanize. Haleluya. Amen. Icyo ijambo ryarambye
yarambwiye ngo igihe wazengurukiye umusozi Yego. mu gutegeka kwa kabiri haravuga ngo kirahagije akira gucamika icyama Imana ikakumera gucamika muri aya masengesho muri iri jambo Imana iguhe gucamika mu butayu utinzemo Imana ikumere gucamika niyo mpamvu yabwiye kuri ngo nkugiye imbere yego Imana ishimwe amen haleluya Amen. rero iyo tuvuze ijambo kuri nta gihari ahubwo shiramo izina ryawe wowe uracyahari vuge ngo njyewe runaka numvise Imana ivugana nanjye ngo ingiye imbere mbese hari ibintu iringanije hari imisozi ikuyeho haleluya inzara irayiringanije ntukangwe n'iminsi n'ibihe Imana ishimwe ibihe uhagazemo ntibigukange data wa twese aje kubiringaniza haleluya haleluya Imana ishimwe haleluya Imana iringanize nukuri abantu twarasenze igihe kinini ariko hari ibintu Imana ije kuringaniza ndumva Imana ivugana nanjye ngo mbwira abantu ngo hari ibintu Imana ije kuringaniza Imana ije kuringaniza cyamunarira yiringanishe ushomerira buringanishe haleluya igisuzugurira kiringanishe gutegereza ntibisohorira biringanishe Imana ije gusohoza amasezerano yabe Imana ishimwe amen nakubwiraga ngo so yagusezeranya ntasohoze haleluya umuntu yagusezeranya ntasohoze ariko Imana ishimwe umugabo wagushatse yagusezeranya ntasohoze haleluya yakubwira ngo nkuri imbere ariko ijambo riravuze ngo nkuri imbere haleluya Yesu niwe ujya imbere wenyine data wa twese ni ubasha kujya imbere kubera ko akugiye inyuma wahura na byinshi wasitara muri byinshi haleluya ariko kubera ko akugiye imbere wenyine ni ukurangaza imbere ni ukurangaza imbere mu kibazo utinzemo papa ni ukurangaza imbere mu kibazo utinzemo mama ni ukurangaza imbere mu kibazo utinzemo mukobwa ni ukurangaza imbere mu kibazo utinzemo musore haleluya Imana ishimwe iravuze ngo nzakujya imbere Bibiliya nikivuze Imana ishimwe abantu bajya batubwira bakakubwira ngo njyewe ndi kumwe nawe nzagufata amaboko ariko amaboko y'abantu ajyananirwa ayo Uwiteka ntajyananirwa amaboko y'abantu araruha amaboko y'abantu yakugabureje akaruha amaboko y'abantu yakwambikeje akagucyurira ariko Imana nijye kwambika ntigucyure haleluya Imana nijye guha ntigucyurire Imana ishimwe haleluya umuntu yakubwira ngo nzakwishyurira inzu akayishyura amezi abiri akananirwa ariko data wa twese ntajyananirwa amen niyo mpamvu yabwiye kura aya magambo aramubwira ngo nzakujya imbere yabonaga imisozi murumbaraye imbere bwira umusozi uguhagaze imbere musozi haleluya Zerubabeli Imana yavuganye n'umusozi wari imbere uravuga ngo wiyita iki musozi ukuri imbere wubaze ngo uriyita iki muri iyi minsi ya none yego ko Imana ivuganye nanjye ko ikugiye imbere haleluya yicije imisozi yicije udusozi yicaje ibibaya haleluya iguhagaritse ku kanunga yigeze yavugana Imana ishimwe ivugana na Habakuki yamubwiye ngo nzaguhagarika ku munara yego aho umuntu wese azakureba akakumenya Imana ishimwe yego haleluya amen umuntu ajya kureba akakumenya Imana yaguhagaritse ku gisubizo umuntu amenya yuko Imana yase ariko iyo uri mu butayu nta muntu ubimenya iyo uri mu ntambara nta muntu ukujya imbere iyo uri mu bibazo nta muntu ukumva iyo uri mu madeni umuntu wese aguteraho utwatsi avuga ijambo ashaka ariko data wa twese avuganye nanjye ngo nzakujya imbere amen amen nzakudistance elebo ela zakunestaya raboya si zakurengera abantu badahari zakurengera abantu bahagurutse zakurengera abarozi bari kuroga zakurengera udafite urubyaro zakurengera utagira urushako zakurengera utagira ababyeyi Imana ishimwe ni Imana ishimwe nzakujya imbere yego icyama Imana ikakungira imbere hanyuma igihe uhagazemo haleluya ugasobanukirwa icyari cyo intambara uhagazemo ukazisobanukirwa rugamba uhagazemo ukarusengera wemye kubera ko umaze kumenya yuko Imana iri imbere yawe yego iyo Imana iri imbere yawe igiteye ubwoba ntacyo cyagutwara iyo Imana iri imbere yawe abavugura bihorera iyo Imana iri imbere yawe haleluya urugamba uhagazemo uravuga ngo ntacyo rukintwaye kuko namenye yuko ushoboye byose ari imbere yawe
Imana ishimwe. Amen. Kandi data wa twese ahimbazwe. Amen. Haleluya. Aravuga ngo nzakujya imbere. Abantu baratubwiye ngo tuzakugirira neza, ugategereza ugaheba, kakubwira ngo sengera bizagenda gutyo, ugategereza, ariko Uwiteka ni ujya usezeranya hanyuma agasohoza. Imana ishimwe. Icyama Imana, haleluya, abantu badukurikiranye bakajya bamenya yuko Uwiteka ari imbere ahubwo atari inyuma. Abantu ntago baribagiwe. Amen. Bibagiwe icyo Imana yavuze, ntago bazi ko Imana iri imbere. Igihe cyose barayishaka mu mpande ntibayibone, ariko Uwiteka ari imbere ntago ari inyuma. Yego. Haleluya. Mugabo yakubwira ngo ndi kumwe nawe, mu gitondo agashaka uwundi mugore, ariko Imana niyo yonyine ivuga ngo ndi kumwe nawe. Imana itugirire neza. Kandi Imana ishimwe cyane. Imana ihimbazwe. Hanyuma aravuga ngo nzakujya imbere cukumbura ibyari bihishwe, nzakujya imbere nkurengere, nzakujya imbere nkukure mu rupfu, nzakujya imbere nkurinde impanuka, nzakujya imbere. Haleluya. Nzakujya imbere. Nzakudistance enema, nevoyasi, nzakurengera. Haleluya. Imana ishimwe. Aravuga ngo nzakujya imbere. Ijambo ranga ngo kuko umwami Imana azantabara. Nicyo gituma ntamwara, mu maso yanjye hakomera nk'urutare. Imana ishimwe. Humura kuba waravuganye n'Imana izagutabara, humura kuba warasenze Imana izakurengera, humura kuba waravuganye nayo ikagusezeranya. Ni Imana itabesha, ni Imana isezeranya igasohoza. Amen. Topi wa sharabe. Ni Imana igikura mu butayu wowe ubona bitakunda. Kandi ni Imana igirengera. Haleluya. Ni Imana itanga agaciro, ni Imana ibohora, ni Imana irogora, ni Imana ikura ikuzimu igashyira ubuntu. Imana ishimwe. Aravuga ngo kuko umwami Imana azantabara. Yego. Imana ikuntabarire. Amen. Haleluya. Data wa twese ashimwe. Imana igutabare mama. Warutinze mu rugamba ariko Imana igutabare, warutinze mu ntambara ariko Imana igutabare, kubera ko ijambo rivuga ngo kuko umwami Imana azantabara. Nicyo gituma ntamwara, ntago twamwara kuko Imana yavuganye natwe. Yego. Haleluya. Amen. Humura, wikibaza ngo ibi biragenda bite, wikibaza ngo izi ntambara bite. Hoya, ukurangasha imbere wavuze ngo nzakujya imbere, ni uje kugutabara, ni uje kukurengera, ni uje kwishura ideni, ni uje kugukura aho ngaho abantu bagushize. Haleluya. Uyu nguyu ni uje, ni ugarutse. Imana ishimwe. Uyu mwavuganye ni uje kugurura amarembo. Imana itugirire neza. Amen. Kandi Imana yacu ihimbazwe. Amen. Haravuga ngo nzakujya imbere. Imana ishimwe. Imana ikungira imbere. Iyo yakugiye imbere ntago wishwa n'umwuma. Iyo yakugiye imbere irakugaburira. Iyo yakugiye imbere irakwambika. Iyo yakugiye imbere iguha agakiza. Iyo yakugiye imbere ikurinda indwara. Iyo yakugiye imbere gukiza kanseri. Iyo yakugiye imbere diyabete irahagarara. Iyo yakugiye imbere, haleluya, iribwiriza. Amen. Ntago bisaba ko abantu bakubwiriza. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Hanyuma rata Imana ikungira imbere. Amen. Nakubwiraga ngo Imana ikungira imbere. Amen. Kandi ni kujya imbere bitari bisobanutse, Yesu abisobanura. Ni kujya imbere. Haleluya. Izo wabonaga nk'imisozi Imana ibyitse mu izina rya Yesu. Amen. Yesu abampera umugisha. Amen. Urakoze cyane. Hanyuma reka utambutse nimero za muntu agukeneye kwa musengera, kumugira inama, hanyuma n'ibindi yakubaza, igutambutse nimero zawe. 078 78 38 415. Hanyuma dusengere dusoze. Imana iguhe umugisha. Mana yacu, Mana y'amahoro, Imana yo kwiringirwa, Imana itabesha. Ijambo riravuga ngo uzatujya imbere ahataringaniye uharinganize. Nyemera rujya imbere y'ababyeyi, nyemera rujya imbere y'abagabo, nyemera rujya imbere y'abana bato, rujya imbere y'abakobwa, rujya imbere y'abasore, mu izina rya Yesu. Nyemera rujya imbere y'abantu bafite uyu mushinga w'ubukwe, kubera kuri Imana ijya imbere ntuwagujya ujya inyuma, kandi urugamba warwanye ntabwo ujya urutsindwa, mu izina rya Yesu. Jya imbere y'abantu badafite akazi, jya imbere y'abasomeri, jya imbere y'abashonje, jya imbere y'imwa
mwami jya imbere bambaye ubusa, jya imbere batagira shinge na rugero, mu izina rya Yesu. Nasengaga kugira ngo nyiribihe Imana inzugi zose zari zikinzwe zikingure, kandi imisozi yari ihanamye uyitse, kuko uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Urakoze ndagushimiye kuvuganye nanjye kubikoze, ni mu izina rya Yesu, amen.